Mbere ku ndahiro y'abayobozi b'amashami ku rwego rw'akarere iravuga ngo njyewe umuyobozi wa akarere ka ndahiriye imbere y'inteko rusange y'akarere ka Gisagara ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe nzaharanira uburenganzira bwa muntu nubahiriza amategeko n'amabwiriza ngenderwaho sinzakoresha ububasha nahawe ku nyungu zanjye bwite sinzakora cyangwa ngo nshyigikire ibikorwa bikuru bihohoterwa n'akarengane sinzakira cyangwa ngo ntange ruswa nzarwanya ruswa n'akarengane kandi mbishishikariza abandi n'intakiri indahiro nzabihanirwe n'amategeko Thank you.
shima kwa wana mwenyeji wa sushu mtugari na wewa ya kisa wa mtugari wa mtugari Thank you.
kwenye kwa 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 Yeah.
ubayo atagirirana ahubwo akagashya ubugana kurya n'imirimo ntabwo bitiranye maze ubu agira ngo usome ariya mabara nabonye adasa neza ariya mabara akwiye kuvaho si byo barayikurije ariya mabara rwose buri wese ariyo bayi niko gabisa isanye ntabwo tuze kubye yuri rehawe kuko bikorwa no kwica ko ari yabushije hari umuyobozi uherutse kuza mu biro byanjye
Chamas de
kirifu kirabazwa pale kirabazwa pastori umuturage ushitwe wiya yakiyaga kuri batabwo na bari tarozi Yo tengo cosas que dice otras cosas, yo tengo.
uwe wakorele wajene wa tayoso ukose wa yu mea ya hawa na watani matere ni kukose wa kutimu niko nikuza ya za jifuga wa na wajili uka kama nikuza ila hawa na chanakwe wa nisaka alatu mea haja mjini uka nono na wili kizi ya hivyo kwa kwa kutole wa kwa kutimu alifu wa kwa kutimu wa kutimu alifu nye wa kwa kutimu uje kujish, tato uza kutsa unwarafuma, hati kina kisipa kona ni tukwa kisipa, ni wanizi ya wakuhile za kubwa hana persevisio, ni kumbwa communication, ni kumbwa hati kuna kumbwa wakumu communication mtuwe lefumwe kazi ya kumbwa hawa wakumu ni mwesumwe mwenye ya sikize chata ilipe kukwela watu wa ye nije tukwela, nije basawa Toku yeye sisiwa ya uinashi uje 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 kwa kitimiji uitwaziji isaba kujipa kitu kiganda chie mutura jemoni aliko kwa watu kwa ya watu ya usona uwa ya ni mkwene na mwiwa uji kuko kuko wa kwa uja presesio nike wa muze ya karitatifu na karitatifu karitatifu wa uja na uja uja Jemu kujeza ni aliko niwa Mbwa kukwa watu mtumuzi Kukwa kukiche Kukwa ya niwa lakama niko Niwa lakama niwa kukwetu kukula Chango niwa nchwazo Chaha Kukwa yireta Yili people centered Ipia tukwa biose Tumikora tuli ya machani chani Mutula ji Mweke tukina abadamu Mweke wajiru hali mwiti wani hindi Mwereke wa jiru hale mbukyo dukora imitando zetu migorore aliko tujendele nabu Nimuru kwa mkwa wa shibe nukose Nuko watura na wana Hama yuziwa na suwe nipele watura nje Ndaja watura nje Ibujo wanezi wakamifuka Ina kumbe kumbe mtugudu waji yeji Wabia nige wanezi Baro ujana wa jina komiti meitina watura nje wa hali Jini jini minujizi Munga na kungama Nondeho yuwazo ujangala gaya Ingami che mlichimbi chini hili Ari kuhunde plani kuziza ni mshanga kora anaweza kuko bara na miko zaidi ya wali mbele kuzi haruswa ihara muda wa makamera tini iwezo ya tuaji mchebulo kuhie kio soka mito ndeka ibyo ibyo wiyepish na na watani kwa kora na jambo tani kwa ichi ni chama sasa kujira kuli mbele ichi ukazumi ya mbele kuzi ese nuko na fasha kwa mbele kuzi bido bido abaha kutani biango na kaina tarabu kuzi wahi Ese nuko nabahaye ubasha ese nuko ugasubira inyuma urebeze tizi ugasubira uzikura ushira mu bikorwa numva hari akazi ko uko byavuzwe kandi bavuze ko bagiye gukora ibi ntabwo ari byo kurambika ngo twibonye no kugira gahubwo biherwe abantu bakigura ibibazo byabo rimwe na rimwe mujya mubyumva ni byiza ubushakashatsi ni bwiza ariko tuzabyinirira kurushaho ingamba zizabuvamo kugira ngo umwaka utaha koko tuzasange twarateye intambwe ariko tutiyibagije no kubashimira ari iki gikorwa ari n'ibindi mu by'ukuri ari n'ibindi mwakoze nahoze ndebe ejo bundi niho mbabwira iby'amakuru mwabonye abarebye televiziyo mwabonye rwa rutoki rurutse kunyuraho muri dore rutoki mukecuru yiterura akikubita hasi wowe uri aho ngaho uzi ko umuzanye rutoki rwa kijyambere ugiye kumukiza nawe ari harakubwira turangije sizongera kurya ariko turazi ko mwabisobanuye wenda hari byari byaranasobanuye ariko na wa wundi umusigaye ugomba gufata umwanya nabyaye ndavuga byo kumurangaza ushobora no gutinda hakaza undi muntu akaba aramutwaye ati ibindi bakubwira sibyo niyo mpamvu gukomeza ukurikira ukorana n'umuturage biri ngombwa biri ngombwa rwose kuko abantu bose bayibonye twese ntawagize amahoro ni mu ntara y'amajyepfo ubwo abantu barampamagaye meya ugashobora kuba yarabonye abamuhamagaye baruta abandi ku murenge ntabwo nzi uko byagenze ariko ibyo byose ni byo kwitwarika ntabwo uzi mu rwanda ubishaka ni byiza ukure mu nzira ni byiza ariko se njye nabyumva ugomba kubanza nkabyumva ntanabyemera ariko ntabwo mvuze ko uzabanza kugira ijana ku ijana ry'abaturage bikirije banasinye kugira ngo utangire ibikorwa
ariko bagomba kubyumva ku kigero kinini n'abakiri batarari mu bakeneye babyumva kandi bikamyitwararika ku buryo bikoreka bimeze neza ndagira ngo rero n'abanyayi nyakubahwa manager w'abayobozi b'ibihugu dushimire cyane ikipe yakoze iyo mishinga ikorwa kuko nta kintu kizwi neza ko batarebye ahubwo aya teyi ngabije ikorwa n'ibindi bikorwa byinshi byagaragaye muri bitari ibyo bikorwa buteye inkunga cyangwa se tubabwire twese dusanga icyo nabasaba ni ko uzajya ubifatire ngo mbone abantu mwese mwaje yabaye mo abantu bakomeje bagahinga bakara kuko mu rugendo rw'ibyo tugomba gukora biracyari ni byinshi muri kwambara muri kwambara muri kwambara muri kutubwira mu cyongereza yavuze ngo work hard and do it hard si byo ari we gukora cyane kugeza muri iki kimwe kugeza ku buriri ari we work hard uwo muri ku buriri bigenda bite yaravuze ngo turyame work hard it is gukora cyane ubiri icyuya wumva uvunitse uvunika ukore cyane kurushaho ibyo bizakorohereza si byo se nutera agasozi nukina cyane dore ngo ufite ikigigi kimwe mu rundi ukagira ngo ugahita witahira ntabwo uzaba na sentire ntwari n'ibindi ibyo dukora noneho binakomeye kurenza ibyo ngibyo navuga ngo ibyo ni imikino ye noneho ngo bikomeye kuvuza ko ukemura igifu cye ariko iyo abantu bafatanyije barumva iyo abantu mbese imirimo barumva urazi aho bose bagenda bakakubwira bati gisagara yishimirwa iri mu ndashyikirwa wabonanye bose wari umaranye umwaka uhita wumva ukumva ugiye gutangira gushaka ikora ntugakore rero umuvunike noneho nuza mu mwaka bagukubite mu mutuku bakwandagaze nakwiyandagaze kuko wazi cyane twafatanya twese tukazamurana kandi ntabwo dukora kugira ngo we bashire cyane twifuze ko iyi myanzuro yafashwe muri kanama yose cyangwa se byagiye bigaragazwa byagaragaje umurimo ariyo mabara yagaragajwe byaba byagaragaje ko ubushakashatsi twabishyiriraho kugira ngo intego twiyemeje cyangwa tuzatangire muri igenda kandi tugiye gutegurisha niba ubushakashatsi tuzazigira mu bakozi ubwiza bwawe bukugira rwema rwahuruje amahanga